uziko ngiye kumuterefa se nk'abantu basingeraga kuko barajya bakubona gute mwana waretse ubwo bugorje mwana ibintu kare ubugorje waretse ubwo bugorje ko nimba we warapfukamye ku muntu kamusengera akongera kukubona mu maji ameze gutya ameze nk'umuntu ize maji naye sembonye nambaye ubusa niyo naba nibwambamba ariko nta nikibazo niyo naba nabwaga ibaze umuntu umugabo sembonye nambaye ibaze umuntu umugabo wifata akava mu rugo sibyo reka tuganire bimeze biti ni sawa Uranzi ni nyasha kuri Vumasi TV show. Usanzwe ni inshuti yanjye kamera. Sibyo se? Yes, ubundi kibazo bufite ni iki ubundo? Ahubwo ngiye kibazo naringize nuko nange kubuganiriza nkabona uri kwirukanka wirukanka ni iki? Erega ikintu giri gutuma nirukanka nacyo. Nibaza bye biri. Ama wirukanka ni iki? Erega ikintu giri gutuma nirukanka nacyo. Nibaza bye biri fucking uri kumbaza ibibazo bidashinga rwose uri kumbaza. Gituma nigende. Ibyo bituma wigende. Bazi kibazo kizima. Duhuri yahanga. Nikumbonye ukumbonye nuko ngumva ayimo ndi kibazo akabagombye kumbaza kizima akagombye kumbaza wakambaje uko mbaye ubusanzwe ubusanzwe nyembaye wone kandi uko mbaye wone ibyo bituma wenda nambara na gute ikintu cyo cyagitinye tugusura mu rugo nuko umenye ibyo ngibyo sibyo iyo baza se busanze iyo baza busanze nabashije madame wa warambira ngo ugura kivye mu rugo rero no se kwa kagende reka nyine tuganire wega mwana byiga ese mana umfase Reka tuganire bimeze biti ni sawa Uranzi ni nyasha kuri Vumasi TV show usanzwe ni inshuti yanjye kamera sibyo se Yes ubundi kibazo bufite ni iki ubundo Ahubwo ngiye kibazo naringize nuko nange kubuganiriza nkabona uri kwiruka yego nta ni kibazo wakagwiye kwibaza kukumbonye kuko ntago nambaye busa ndambaye uri kumva Ahima wandi kibazo akabagombye kumbaza kizima akagombye kumbaza wakambaje uko mbaye ubusanzwe ubusanzwe mwana wanjye ha nacyo sibyo bimeze bite mu buzima bwa buri munsi Umutinganyi no neza mburi manye neza ira mburi manye ndiwe cyane rwose mbwirize umve se ubwirize twumve cyangwa nabyore mwana kugiye umva se ngo ni bari cyo nsha umva se ireka ni komeri ngo reka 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 tuganire no musa sibyo tuganire kibi bitari kutuwe kiganiro se tuganire iza ariko numba sino bibufata nayo mfata uzana ngufata ifite icupa ryanjye nta mikoro mfata nta mikoro yego mwana wanjye rate Dori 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 muze mu ndebe shaba umfase umfase nyino shatse ko ni nje oya reka tuganire so aretse basi nanuza ni kuba ryanje rikamana ufite ni za bagabo bagenzi nta soni mfite bagabo bagenzi nta soni mfite bagabo bagenzi ba jewe nta soni mfite yandetse mwana wanjye yandetse wagiriye reko se yandetse umukobwa ugira ubwanwa baho yakwambara ikanzu zo gutetera umukobwa yakwambara muzoro barakureba ari amabere umubona na se Gende bimubaze. Kora wumve nawe. Kora warata mwana wanjye. Dude. Oy eh. Kiza ho phone. Oya ere ho man. Eh. Yose wumva gari. Yo wajya ngo ni kukubeshya. Yawe yo wajya ngo ni kukubeshya. Eh. Uyu ni umugabo. Waya. Aramba bari ko. Uyu ni umugabo abantu bose barabiza. Oya. Ni rero ishize. Ere mu byigaranirije. Ngo yabaye pastor urumva. Ire yarabeshye ngo yabaye pastor. Akuzikeje bundi twahuye nani mugoroba. Uziko ngiye kumuterefa se nk'abantu basingeraga kuko barajya bakubona gute mwana waretse ubwo bugorje mwana ibintu kare ubugorje waretse ubwo bugorje ko nimba we warapfukamye ku muntu kamusengera akongera kukubona mu maji ameze gutya ameze nk'umuntu ize maji naye sembonye nambaye ubusa niyo naba nibwambamba ariko nta nikibazo niyo naba nabwaga ibaze umuntu umugabo sembonye nambaye ubusa ibaze umuntu umugabo wifata akava mu rugo nyine sembonye nambaye ubusa ahubwo ngiye cyo nkubaza ayo aba kwebe iki gihe mubaza ibintu by'ubuswe mubike nkubaza umbonye nge nambaye ubusa umbonye ndi gukora ibyaha muziki yego mwana umva reka tuganire nyine werekanije ndabyemeye none reka tuganire dutuje sibyo reka tuganire bimeze biti ni sawa Uranzi ni nyasha kuri Vumasi TV show usanzwe ni inshuti yanjye kamera sibyo se Yes ubundi kibazo bufite ni iki ubundo ahubwo ngiye kibazo naringize nuko nange kubuganiriza nkabona uri kwirukanka wirukanka ni iki Erega ikintu giri gutuma nirukanka nacyo nibaza bye biri fucking uri kumbaza ibibazo bidashinga rwose uri kumbaza gituma nigende ibyo bituma wigende bazi ikibazo kizima duhuri yahanga nikumbonye ukumbonye nuko nguko nta ni kibazo wakagwiye kwibaza kukumbonye kuko ntago nambaye busa ndambaye uri kumva ayimo ndi kibazo akabagombye kumbaza kizima akagombye kumbaza wakambaje uko mbaye ubusanzwe ubusanzwe nyembaye wone kandi uko mbaye wone ibyo bituma wenda nambara na gute ikintu cyo cyagitinye tugusura mu rugo nuko umenye ibyo ngibyo sibyo iyo baza se busanze iyo baza busanze nabashije madame wa warambira ngo ugura kivye mu rugo rero no se kwa kagende nyine reka nyine tuganire wega mwana byiga ese mana umfase
Vasema. No mukobwa umukobwa umabona umvasema. Azatere niguye ku kare. Uracyaza mwana wanje. Uracyaza. Ibyo ndashaka, ibyo nshaka sinda. Sundagirane mwuka byawe. Nese kugira ngo ubibone nuko birugende be. Wowe tuza tuganire. Ntuze mwese ikibazo rero kumbaza ibibazo biri fucking bidashi. Reba nk'abantu bose uri gutuma bahagarara baradagongana. Ko ibibazo uri fucking waretse nka nyigendera nabo bakigende. Bari kwibaza umugabo wa manwa arimo n'imvi. Igutambarije. Gutambarije ipo. Nase je pasu umwenda. Nase ni ipo danika. Basi su umwenda se nyine byo byose su umwenda. Yabikanzu yabije ipo si imyenda. Ni imyenda. None se ikibazo ni cyake kiranga. Sasa rero none ka twigira mu kiganiro none sibyo. Banze ni nyashya sibyo ni kintu sibyo. Wemba zi kibazo gitumye uhagaza anga. Ni impamvu uje ku rugo. Sibyo. Nange usanga si mari. Nibajaho nagiye. Nibazaho none. Urahabonye none sibyo cyari ikibazo. Ntabwo kikiri ikibazo. Ikibazo ni cyane mwana wanjye. Ha nacyo. Sibyo. Bimeze bite mu buzima bwa buri munsi? Nuko bimeze nyine. Nuko bimeze. None se amakuru twumvishe mu minsi ishize ngo wabaye pasteur koko nibyo? Mwana sha mwana baskwera baba bamagaritse mu muhanda mwana banunze ibikamera ngo naza kuvugisha nyuma baskwera byakomeye eh byagize mwana aza kuvugisha urumva nanigiri umbuza kwikomereza ikibazo nakubaje mu minsi ishize inkuru yara trendinze ngo Sadunda yabaye pasteur ibyo bintu nibyo koko ubutumye nkutuka ubutumye nzana kamera ya kera ya nzuri byahise mere abadayimona ahubwo bakuzuye oya naka ntawe buzuye mu gaswe abadayimona umwe abyeri ngambwiye mu minsi ishize inkuru yara trendinze ngo Sadunda abantu benshi bari bazi nk'umutinganyi yabivuyemo yabaye pasteur ese koko ni nibyo nyine nibyo wazanye n'umugore cyane rwose cyane niki niki yes reka tugushimire ho cyane we wari udukurikiye kuri Vumasi TV show ibiganiro byo nakagaruka kuri subscribe kugira ngo tujye turushaho kubara neza cyane gitumozo zizahoraho kandi iteka ryose ndabakunda.